Reka tube hamwe twese rero, tukomeze ingamba yacu imwe mu buryo bwo kugaragaza uyu murage wacu uri mu hantu, uri mu bantu, ndetse umurage mwiza uri mu bikoresho byacu nyarwanda, wa murage waranze abakurambere bacu b'intwari bitanze batizigama. Nagira ngo rero ntabwo reka tube hamwe, reka tube hamwe, mutubabarire kabisa kandi biradufasha. Rero nagira ngo buri munsi, buri aha nka ku isoko, indirimbo tumaze iminsi twiga ni zimwe, ariko nagira ngo buri mwese muhe uruhare rwo kwishakamo indirimbo, buryo twajya buri munsi dushaka indirimbo nshyashya kugira ngo mubashe no kwibohora no gutekereza ku nyandiko zacu, si byo se? Ibyo turaza kubiganira ejo mu nama tuzakorana n'abantu kugira ngo dukomeze tugire ingamba zimwe mu kujyana umujyi umwe no ko twasigasira uyu murage wacu w'abakurambere bacu b'intwari. Aha mbibutsa yuko dukora ibikorwa bigari bigari ku muco nyarwanda no kwimbika ku bintu by'umurage w'abakurambere bacu b'intwari. Ubwo rero uyu munsi twabateguriye indirimbo mugomba gutahana muzimo akantu kamwe cyane gato cyane, murumva? Turavuga tuti mutege amatwi, mutege amatwi mwebwe. Turavuga tuti subira ku isoko we, wowe ukavuga ngo dore intango, dore intango, sibyo? Twagiye subira ku isoko we, subira ku isoko we, subira ku isoko we, subira ku isoko we, yewe ga hari umuco w'iwacu, dore intango, dore intango. Nuko muzayamuvuga, sibyo? Icyo tugitahane ni mu buryo bw'uko tuzajya duhimba indirimbo zacu kugira ngo tugaragaze indirimbo twifitemo kugira mu buryo bw'umuco wacu, sibyo? Ubwo rero hari indirimbo tubyina duhuriyeho nk'Abanyarwanda, ariko hari n'izindi zacu tugomba kujya twitoza, sibyo? Twagiye yayindi subira ku isoko we, subira ku isoko we, yewe ga hari umuco w'iwacu, dore intango, dore intango, dore intango, dore intango, dore intango, dore intango. Murakoze cyane. Tubwira hamwe n'Abanyarwanda muri rusange yuko dufite igitaramo ku itariki 15 z'ukwa munani, igitaramo kizaba kirimo umuhango w'umuganura w'Abanyarwanda, niwo mugenzo wo kwerekana ahantu nyaburanga batabashe kwitabwaho kugira ngo tubashe kuhasigasira, n'impano nziza Abanyarwanda bagiye bifitemo zijyanye no kugabirana. Tuzakura n'ubwatsi ku bantu batugabiye inka. Ubwo rero nkumbuza Abanyarwanda muri rusange yuko ku isoko ari ku isonga. Twagize n'umushyitsi waturutse i Kigali, turamwakiriye, yitwa Uwamungu Olivier, atuye i Remera muri Gasabo, nawe aradukurikirana ku mbuga zacu, ariko tumaranye igihe mu buryo bw'uko nawe yakadusuje hano ku isoko, akanadutumirira, atumira Abanyarwanda muri rusange ko dufite igitaramo cy'umuganura, n'igihe cyo kumurika ibintu nyaburanga cyangwa ibintu ndangamurage biri muri uyu murenge wacu ndetse no mu karere kacu ndetse no muri iki gihugu cyacu, kugira ngo dukomeze dusangizanye umurage mwiza uri mu bantu, umurage mwiza uri mu hantu, n'umurage uri mu bintu nyarwanda. Rero ni mu buryo dushaka gukora ubukerarugendo bushingiye ku muco, mu buryo bwo kugira ngo duteze imbere umuco wacu uhereye kuri bene wo. Turakwakiriye mwene Imana. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Uwamungu Olivier, nanjye ndi inshuti yo ku isoko, nkaba ndi n'inshuti y'umuco nyarwanda. Ni ukuvuga ngo mu muco nyarwanda kugeza ubu ngubu hari ibintu tugenda tubura, kugira ngo iyo mutembera hano hari ibintu mubona hano mutajya mubona ahandi. Sinzi nimba Veda yarabasobanuriye cyangwa se akanabatembereza, ariko mu muco wacu hari ibikoresho twakoreshaga, imvugo twagiraga, yaba mu ndirimbo, yaba mu kuganira, bitakigaragara. Rero ni ukuvuga ngo nimba tugize Imana tukaba dufite Veda n'ubasha gukurikirana ibyo bintu, namwe ni umwanya wo kugira ngo Uwo muco muwumenye, dore muracyari abana batoya. Ni ukuvuga ngo mwebwe gutya mungana, mwemerewe guhindura igihugu cyanyu, umuco w'igihugu cyanyu ntuzagira ahantu ujya, ku buryo n'uzashaka kumenya umuco w'u Rwanda azaza mu Ruhango. Kandi mwese mugitangiye muri batoya, ni byiza. Nabashishikariza rero kubishyiramo imbaraga, ikinyabupfura, kuko mu muco nyarwanda habamo ikinyabupfura. Mu muco wacu rwose habamo ikinyabupfura tudakwiye ku bazungu, ahubwo nabo batwigiraho. Ni muri urwo rwego nishimiye gufatanya namwe no mu gitaramo nkazaba mpari, nkaba nifuza no gutumira n'abandi banyarwanda muri rusange mu kirori, mu gitaramo kizaba ku itariki 15 z'ukwezi kwa munani ku Isoko, mu karere ka Ruhango, mu murenge wa Bweramana, mu kagari ka Gicisi. Ubwo umunyarwanda wese aho uri, waba uri mu Ruhango, i Nyanza, i Kigali, i Rusizi, uratumiwe mu gitaramo. Ku Isoko ni ku isonga. Aho ku isoko, ku isoko ni ku isonga, ni irage ryacu koko. Nababwiye ko isi yabaye umudugudu. Ibi dushaka kubikora mu buryo bw'uko bigomba kuduteza imbere, kandi duhereye kuri bene byo, sibyo? Ni muri urwo rwego rero dushimiye umushyitsi watugendereye, kandi muri uru rugo twishimira abashyitsi. Ni ikaze ku Isoko ni ku isonga. Murakoze cyane.